inama y'umunsi. Wenda Imana irimo irakurinda kongera kubabara nanone. Irimo irakurinda igihombo utazabasha kwakira. Niyo mpamvu buri kimwe uri gukora uyu munsi kitari kugenda nk'uko ubyifuza. Rimwe na rimwe turarakara, tukiheba iyo tutari kubona icyo dushaka, inshuro nyinshi tukirwanirira dushaka kubyigezaho ku ngufu. Ariko kwihereza ugasanga za mbaraga zose na buri kimwe wavunikiye nta na kimwe cyakunze. Ariko se, wenda baye ari Imana igufiteho umugambi uruta icyo uri kuyisaba. Icyo dukora inshuro nyinshi, uri cya kintu ukora buri gihe, cya kintu ukora buri munsi, cya gihe uri mu gihirahiro, uri gushidikanya, hahandi ugera wumva utazi icyo gukora mu by'ukuri. Ongera utere intambwe nubwo yaba ntoya, ariko ujya imbere. Ntabwo ari ngombwa kutsinda buri mpaka zose, kabone nubwo yaba ari wowe ufite ukuri. Kenshi duhisha ibibazo byacu twumva byabibanga kubera ubwoba bw'icyizere gike dufitiye abantu, ariko kurirana n'umuntu bikiza vuba kuruta kurira wenyine. Buriya ntacyo bitwaye kugera aho urakarira Imana, ntacyo bitwaye kumva uyifitiye umujinya. Imana ifite umutima n'ubwenge bwinshi bwo kumva impamvu yo kurakara kwawe. Iyo yabasha kubyumva, ifite ububasha bwo kubyakira. He can take it. Igihe cyose utarakiranuka nihashize hawe, naho ntihazaha amahoro ahazaza uri guharanira. Ese niba urukundo rwacu rugomba kubibanga, kuki niba dukundana koko ushaka ko dukomeza kubihisha? Buriya buri kimwe gishobora guhinduka mu kanya nk'ako guhumbya, ariko humura, Imana yo ntihumbye, ihora iteka ikubereye maso. Isi irimo iragenda itakaza ubumuntu, iyo telefone iguye hasi turapanika, ariko umuntu yagwa tugaseka. Nibiba kwiruka inyuma cyangwa guharanira icyo ushaka mu buzima, no, hoya, ntuzayifate nk'igisubizo. Gura candles, utahane buje, ugure wine nziza, ugure icyo kunywa wishimira, uteke ibiryo ukunda, mwambare neza, mukate keke, mubwire n'amagambo y'urukundo, musangire umunsi. Umunsi mufite muwugire special, aho gutegereza ko umunsi ubwawe uzaba special. Ni ukuri igihe gikiza ibikomere hafi ya byose, wowe wihangane gusa, uhe igihe igihe. Ubwiza bw'ubuzima ntabwo bushingira ku byishimo ufite, ahubwo ni ibyishimo abandi bafite kubera wowe. Aho usanga ibintu bipfira rero ni uko dutangira gushakira ibisubizo by'ibibazo tutaramenya. Hano hari umugabo urimo ukorera akazi mu rugo, ariko umwana we muto afite ari kumuderanja buri kanya, arimo araza amubuza gukora. Umugabo aragira ati, nari mfite ibintu byinshi byo gukora, raporo z'akazi ngomba gutanga mu isaha imwe, ariko umwana akambuza amahoro, afite udukuru twinshi two kumbwira, afite utubazo twa buri kanya two kumbaza, akanyurira mu mugongo, mbese ambuza amahoro neza neza, kandi sinashakaga kwereka umwana wanjye ko nta mwanya mufitiye. Nashatse ubundi buryo bwo kumwikuraho, ariko nta mucyashya. Icyo nakoze, nashatse ikinyamakuru cyari hafi aho, cyari kiriho ikarita cyangwa se icyo bita map mu Cyongereza, ndagicagagura ngicamo uduce twinshi cyane duto duto, ndangije ndamubwira nti ngaho akira, akira nguhe umukoro, nguhe examen uyitsinda ndaguhemba. Fata utu dupapuro ugende mu cyumba duteranye, wongere ukore ikarita ya Afurika nk'uko yari imeze neza, wongere uduteranye, ugende ufatisha akantu k'agapapiro kora kugira ngo bifatane neza. Map, iyi karita ya Afurika igaruka imeze nk'uko yari imeze, ubundi noneho nsaba icyo ushaka. Umwana koko yagiye mu cyumba mwikuraho gutyo kugira ngo nanjye mbone uko nkora akazi k'abandi. Numvaga byanze bikunze biri mu mutware nk'amasaha nk'atanu kugira ngo yongere ateranye iyo karita ize imeze neza nk'uko yari imeze ntarayicagagura. Nawe urabyumva, ikarita iragoye kumenya guhuza buri gace, buri karongo n'akandi aho byacikiye mu dupapuro duto twinshi cyane dutandukanye. Nubwo yaba ari wowe wayikatiye, kongera kubiteranya ntago byakorohera. Umwana muha umukoro ngo ajye mu cyumba, mu gihe ahugiye muri ibyo nanjye mbe nkora akazi. Ariko hari cyaje ku
kuntungura yewe kinanyigisha isomo rikomeye ry'ubuzima. Wa mwana wanjye igihe kinini byamusabye ngereranyije n'inkiminota 30 kugira ngo yongere ateranye ya karita mu gihe njyewe numvaga n'amasaha 5 ari buze kumubana make kandi koko yaje yayiteranyije nk'uko yari imeze. Naratunguwe cyane nakakazi sinari nkigakoze ahubwo nakomeje gutekereza ku isomo ry'ubuzima ryihishe muri uwo mukoro nahaye umwana. Umuhungu ndamubaza nti "Really ubigenje ute kuburyo aka kanya ubu birangije?" Umwana ati "Papa biroroshye. Reba inyuma kuri iyo karita wampaye ngo nteranye, inyuma hariho isura y'umuntu. Aho guteranya ikarita nahinduye ku rupapuro rw'inyuma nge nteranya isura y'umuntu. Nateranyije isura neza kugira ngo mbone ikarita yuzuye. Ndangije isura neza mbone ibice byose bihura by'isura y'umuntu. Nahinduye inyuma mbone n'ikarita nayo byahuye." Umuhungu yaranyumije, numva nyigishije isomo rikomeye. Nsanga singe ngenye ahubwo hari benshi bameze nkanjye duta umwanya munini duteranye ikarita aho guteranya isura. Inama y'umunsi. Buri kimwe uri gucamo uyu munsi icyo kikugoye guteranya hari urundi ruhande rw'urupapuro. Uretse ko twese duta umwanya duteranya udupapuro ducagaguye ngo tubone ikarita yuzuye, nitwibuke guhindura inyuma ngo tubanze duteranye isura kugira ngo tuze kubona ikarita yuzuye. Ikibazo uri gucamo uyu munsi, aho wenda impamvu kigukomereye, impamvu gitinze kurangira, impamvu gitinze gukemuka, aho ntiwaba uri guteranya ikarita aho kubanza guteranya isura. Inama y'umunsi. Nitwa Claudette Nsengimana. Mboneyeho gufata uyu mwanya ngo nshimire mwebwe mwese mu nkurikira muherereye mu bihugu bitandukanye, by'umwihariko mwebwe mukundi inama y'umunsi. Imana ibahe umugisha. Nanagusaba wowe utarakora subscribe uyikore, ukande kuri ako kantu k'umutuku kanditseho subscribe cyangwa se sabone mu gifaransa, kugira ngo ujye ubasha kubona notification mu bambere igihe cyose na uploadinze ikiganiro gishyashya kijye gihita kikugeraho mu buryo bworoshye. Kandi niba wumva hari igitekerezo ushaka kunsangiza, either gushima se ikiganiro wumvise cyangwa se hari icyo unenga cyangwa se hari icyo wumva twakongeraho, ujye unyandikira muri comments njya mfata umwanya nkazisoma. Commentaire mwampaye kuri buri nama y'umunsi mwumvise ndazisoma. Kandi nshimira cyane buri wese ufata umwanya we akambwira iki inama y'umunsi yumvise mwigishije. Imana ibahe umugisha. Reka tuzasubire ku kiganiro cyacu cy'ubutaha.